don't want peace. I want problems always. Boss Kabutura, stay in touch. Witwa Itahiwacu Bruce Melode yakiranwa icyubahiro muri Kenya. Bruce Melode rero akomeje kwagurira izina rye mu bihugu bigiye bitandukanye. Kuri ubu ari kubarizwa mu gihugu cya Kenya, aho ari kugenda yakirwa n'ibitangazamakuru bitandukanye byaho biri kumufasha kwamamaza imishinga ye ikurikira ndetse n'izindi ndirimbo yagiye akora. Uyu muhanzi rero akaba yarambukanye n'umucuranzi cyangwa se umuproducer witwa Prince Keys ubarizwa muri Country Records kwa Puja. Binavuga yuko ashobora kuba no kuri inshuro yaramwibye nyine akamujyana batasabye uburenganzira Puja, ariko ayo makuru yo turayashyira mu gisata cy'ibihuha. Nguyu rero uyu musore yagiye agaragara ku ma radio stations agiye atandukanye, bamwakira neza cyane rwose, nawe